wa Yvan kandi turashima Imana ku buzima bwe ko Imana yabanye nawe mu buzima bwe kugeza kuri uyu munsi wa nyuma. Yvan yabaye inshuti nziza, yabaye umuvandimwe mwiza kandi yabaye n'umuhanzi mwiza. Turi hano rero kwishimira intsinzi y'ubuzima bwe kandi Imana ikomeze imuhire uko ridashira, ndetse tubone no gukomeza inshuti n'abavandimwe abantu bose babanye na Yvan. Imana ibakomeze imitima kuko ahantu ari ni heza kandi natwe tuzamusanga. Yeah.
Buravan kandi koko mana warakoze kuduha umuntu udasanzwe nka Yvan twabonye ubwiza bwawe muri Yvan twabonye urukundo muri Yvan hari inshuti za Yvan bamukunda badukurikiye bari hirya no hino ku isi batabashije kugera hano hari abakurikiye kuri television hari abakurikiye kuri channel ya YouTube ya Yvan Buravan ndetse na YouTube ubwayo ruriya rubuga hari ubutumwa bohereje bwa Yvan Buravan